umunyamahugu akana akora mu kitongore cy'amahe icya engineering brigade kandi agomba kuba yabereye navuga motoka ye iri kwiragura registration number UBJ 993Q yapakingira mu cyayi cy'umupira akabingamo abazani na bwanyuma akiha umagara gensage urupfu rwe ruberera mu busasi bw'amani bwanyuma y'abanyabuzare hamwe n'abanyamukago ukureba umwana wabo nabamuzika hatariho kitinisa cyona icyamahe kandi ubu waberera y'umusirikare muhango iki kizireho bwanyuma y'umuringo gwiyarigire umagara gensage agatari kwikirizana n'amateka agamahe gihanga wihireho ukwenda amateka gamahe umbiri gw'umugenzogu nekanisate basize gushendekereza abukweyiha umunsomo umbiri gw'umugenzi lieutenant ariho gwihirwe umunju gwatwarwa umukituru hatariho cyeshongoro cyona uteireho no kushabirwa nangwa no kugira ngo abe hatariho na mwebembezi w'edini we no yebembero mukorogo bwanyuma yo kuzika abanyabuzare hamwe n'abanyamukago bagambire aha mugenzi abakazi bo mugenzi ariho bamugambireho ko bari umaziro wireburengwa ine biri kumuteganisa aha murombogwe mwezi wa munana yangamba ko amavane isawa yonaze ndakufa nendo wasabira kusaga nemugamba kale anjije kusikane wopfa nava mu cyaro nitugenda nangamba buri kintu ndoza duwede okushora kwe akagenda yabona ko mushenge yajwara akimuka yajwara uniform ye akagani yeje sitting room yanja tu chara kunda no chimani atina bepo wanya kunda atani kunda bana banje bona atana bamwe ataza bombima kubiru. We are so hurt by the sad news of losing our father. At this time, because he has left us when we are still young, we are 4 children, 1 boy and 3 girls. Violet Nati umwe abakazi b'umugenzi kandi nawe umunyamahe w'amahega y'ihanga ga Uganda People's Defense Forces ayihanangirize gavumenti ukusasira umugenzi ikamuhereza sente ze ziri kumanywa ka pensioni zikabasa kureberera abana be bana ababakazi bana nsaba kubana UPDF abana bafe amone solo processing pension ye abana basoro kusoma wanitima atina nangwa n'ubwo kushanga ino kwigana akabasa kurya niwe amone mbwenu ranga wahiguru abantu nibakore bi kandi bakore birungi konka nanisha barhanga amumpere cyumuro ecyo businge mbigambo bye kano Milton Katarinyeba umunyabuzare w'umugenzi kandi umwe abantu ababiri bakuza Milton umahege y'ihanga ashoborera ko Milton yacumwire kandi yahenzere amateka agamahege y'ihanga warukweha umbagara gensege ugayaraganisa kukoresha kubasika cyona kurebeka ngo sente ze zargayo abamagara gabana be UPDF temutwerabira mutatwebwa mutebwa babana twe bagamba abantu bakurira ko bantu basha mutatwebwa mutebwa abana b'umugenzi ebigambo nabihurira tindi nabajya mutindi hanko mujijiro wa UPDF nyundi hanko mwana w'umuka ubu nabihurira naye maybe at some point in time nagarukayo nja kugira bakama banje abuna byibizaho abebembezi b'iceketi abagambire hu n'umushaki witu bihanagiriza amahege y'ihanga ukora ukucondoza ukumanya icyari ziriho kufa kwa ruho ukurebeka ngo tafa band banyamahe hawe nshonga nazo zuma tureka gucemanja turacora umugenzi ruwanja
nori yo gatera mu kihandiko no tutamuhugiraho hago kuba mu social work abashomye social work baragira ngo imico mibi yo muntu rareba emuriho eriko originating mu system za society. So Chairman, there is a problem. Ariho tuwe munyamahe wenka ningasho musirikare urugereyo akeiha umagara genseji ahabwe nshonga izikwaterine no murimo mwihangeri umwaka gw'2022 abapolisi abarukwingana 13 amwe n'abanyamahe bana nibo bayihire umagara genseji.